umwanzuro w'urukiko urukiko ruvuze yuko icyifuzo cy'ubushinjacyaha gifite ishingiro urumva ari mwebwe mwareze mugahagararirwa n'ubushinjacyaha urukiko ruvuze ko ibyifuzo byanyu bifite ishingiro ariko none impamvu ibyifuzo byanyu bifite ishingiro nuko Yongwe ahanishijwe igihano cy'umwaka umwe usubitse uzi gusubikwa icyo aricyo yemere kurenga technique ntiyakambuka ibugande ntiyaje Burundi ntiyaje Tanzania nta hantu yemerewe kujya kubera yuko muri gahunda icyo bita ubugenza cha hari cyemezo uyu munsi wa none mbese hari ibintu bitameze neza bamurekuye ngaje hanze yitware neza ibintu bigende neza hanyuma urukiko ruvuze ko utishimiye imikirize y'urukiko yaregera urukiko witegwe kuregera urukiko ya mbere n'ambere ntago amaze ngo witegwe kuregera ahubwo umwanzuro wowe wakiye gute yesa shimwe ahubwo amen amen yishimye cyane biranshimishije kuba gose afungwa haleluya ase wangu wowe wamuregaga ushaka icyugamije iki Oya ikemezo ndagifata nyuma baje kumva ijambo rye ijambo rye negeje wewe icyazambwira akimara kugera hanze yego burase we nago weza buri kintu ambwira bgana faterine ufitanye ikibazo azaza aburi kintu ambwira bgana faterine mwagiranye ese mwagiranye amasezerano yuko agukorera indirimbo washingiye kuki ujya kurega hari imana Joseph Yongwe muri libu kandi mwari mufitanye amasezerano kwiki cyacu tari penal Nashingiye kuki? Nashingiye ko amasezerano atayubahirije. Yari yanditse cyangwa ni mu magambo gusa? Yari yanditse. Yari yanditse. Umuca umwavuka we witwa Albertine urubanza ruburanishwe ejo mundi ntabwo wari uhari. Ntabwo nari yaravuze ngo hari ingingo yadusomeye iyo mwitegeko ry'imiburanishirize y'imanza. Yavuze yuko iyo ngingo ivuga yuko umuntu abantu babiri bagiranye amasezerano umuntu akabura ubwishyu bwo kwishyura ko umuntu adashobora gufungirwa kuko yabuze ubwishyu kubera iki wowe wagiye kumuregera libu hari habaye iki niki cyatumye mbese wagira ngo libu mugushyikirize kuba mushatse wari wamubuze byari byagenze bite ubwo nyine nawe urubwishyu nange nzamwihorera ntegereje ko azabubura Pastor Cro kankubazeho nawe sasa no kuvuga ngo uri mu bantu Yongwe afungwa washizwe mu majwi cyane ko amufungisha na urabyibuka n'abarahano bose barabyibuka abantu bose barabyibuka ko ikaze TV reme abantu bose barebe kwisa kaze TV urumva abantu barabyibuka ko washinjwe kuba nawe uri mu bantu bafungisha mu cyo gihe nubwo mu rutiko bitigeze bivugwaho yego ntabwo ba Pastor Claude waba ufite bwo kuba Yongwe agiye kurekurwa agiye kuza hanze kashobora kuza bena yarakurakariye akaba haza bifu hagati yawe nawe ukomeye nkihari ku bandi bagenzi bawe muri bitse ahubwo reka nkubwire uribuka ijambo nakubwiye ejo bundi wambwira ibyo wabwiye simbye oya turi hano ku rukiko nakubwiye ngo iki narakubwiye ngo aba bavuka babiri Yongwe azanye mu mizi iyo abazana mbere hose aribo batangiye urubanza Yongwe ntaba yarageze imageragere siko nakubwiye anga turi ku rukiko rw'ibanze rwa Gasabo ni hano kibagabaga twaje mu isomwa ry'urubanza rwa Harerimana Joseph akunda kwita Yongwe mugiye kumenya bigenze bite rero cyangwa se nyuma yabyo ni iki cyabaye anga turi kumwe na Pastor Claude imbere y'urukiko ndetse na Fraterine bareze avuga ko yamuriye Pastor Claude ukomereze umeze neza oya ndishimye ranezerewe ibyo ni amahoro none se nta nezerewe oya hallelujah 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 I receive miracle I receive miracle Imana ifite pièce banza wumve bibiliya ivuga ngo icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye abo yabahaye ubushobozi bw'Imana b'Imana Nukuvuga ngo ni miracles ni bitangaze baye byo ya Apotre Yongwe ageze gute ari ku bungu gusa today is a miracle banzu di inkuru yose no tukinjira mu rukiko ndabimeze bite byagenze ute hanyuma nkubaza ute nyuma na nyuma na Fratine tuyatumubaza gato iyi nkuru rero ni akasongo yiho za muntu muzinga aho ngaho
vibe ariko mwite the vibe murayiteguye muri iyi minsi the vibe ratsimirira the vibe ratsimirira mara yukoreye mwabana mwibi bintu babwa tugufashe phone se hanyuma rero piunika uko byagenze tariki 19 z'ukwa gatatu 2024 nibwo Yongwe asomewe urubanza aregwamo yarezwe mu rubushingacyaha urukiko rw'ibanze rwa Gasabo rumaze gusuzuma imiburanishirize hagati y'ubushingacyaha na Harerimana Joseph alias Yongwe twafunze inzira ahantu ro namwe ahantu ntago yemewe rwose uze buce buce hatagira ibyangirika hatagira ibyangirika we abantu mugenda mukandagira rero insinga z'amashanyazi zirawatwika abantu bagende gake aturitaye twakomeza aha sura basaza Wewe makwita nde? Ngita de cyiza. Ufite aya essence agimagiragire? Umuntu wese udafite aya essence agimagiragire wese ntiyongere gutera kamera hano. Eh. Ko imeze se. Ntabwo byemewe. Kwari uko twe dufite ibyishimo kandi ibyishimo tugomba kubigaragaza. Hanyuma Amati, ntabwo ari amaturo tugiye kuzana kote yongwe. We. Eh. Ubwo butike ubwanyu n'ubudododo mu bwageze amaturo arembewe. Hanyuma tariki 19 z'ukwa gatatu 2024 nibwo Yongwe asomewe urubanza aregwamo n'ubushinjacyaha ku rwego rw'urukiko rw'ibanze rwa Gasabo urukiko rw'ibanze rwa Gasabo rwakiriye ikirego ruregamo Harerimana Joseph alias Yongwe aho rwa bwamureze kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya cyangwa se ibyo bita mu gifaransa escroquer ku isaha ya saa 10:27 n'iminota 27 nibwo umucamanza n'umwanditsi binjiye mu cyumba kiburanisha basoma hasomwa urubanza bose bari abadamu ariko iby'amazina ntabwo byemewe nta nubwo tubyemerewe kubivuga icyangombwa ni urukiko rw'ibanze rwa Gasabo icyaha akekwaho kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya ubushinjacyaha bwaregeye urukiko rw'ibanze rwa Gasabo Harerimana alias Yongwe aho yizezaga abantu akabizeza ibyiza akabizeza ibibi akababwira ibibi aho kubabwira ibyiza ubushinjacyaha bwasabiye alias Yongwe igifungo cy'imyaka 3 ndetse n'ihazabu ya miliyoni 5 ndetse akazishyura nabo yambuye bose bavugwa muri uru rubanza muri video zagaragaye kuri Yago TV show ndetse no kuri Baraka TV kuri Baraka TV yagaragaje yuko yasengeye abadamu 17 ibanza kubyara abana bose 17 abo badamu bisa abana babo bayongwe izina Yongwe bisobanuye ID degree mini degree kwizera ni nonaha gutanga ituro ni nonaha gutaha ni nonaha nyine ni gahunda ni technique urumva gahunda ni technique yabaye hanyuma kuri Yago TV show aho yagaragarije Yago TV show ko yamba isaha ari ikibanza abana biga mu kibanza umudamu we abayeho mu kibanza imodoka agenda ari ikibanza Yongwe TV ari ibibanza ibyo byose kwa ari amaturo ari nonaha ndetse hagaragajwe video yagaragaye aho yabwirizaga mu rusengero rwitwa Foursquare mu murenge wa Kimironko mu kare ka Gasabo mu mujyi wa Kigali kwa Bishop Dr Masengo Fideli aho yabwiraga abantu ngo zani turo ubone umugabo zani turo ubone umugore zani turo ubone visa zani turo ubone perime zani turo ujye hanze zani turo icyo ushaka cyose ukibone muri izo video zagaragaye yavuze ko ikibanza yaguze miliyoni 7 yagihawe n'umudamu yari yasengeye urukiko rushingiye ku ngingo y'110 rurasanga Yongwe yarivuguruje kuba yemera icyaha kuko nta gato yashyizweho cyangwa ngo akorerwe ikintu icyo ari cyo cyose cyari gutuma yemera icyaha umwunganizi we mu by'amategeko Maitre Sadi yagaragaje ko Yongwe nta cyaha yakoze kuko abapasiteri bose basaba amaturo ndetse hari n'abakora ibiruta ibyo Yongwe yakoze mu nsengero zabo Maitre Albertina wunganiraga Yongwe yari afite abametere 2 cyangwa abunganizi 2 nawe yavuze yuko urukiko
asanga ingingo ya 49 itegeko ingingo ya 40 itegeko rya 49 ndetse n'irya 50 mu manza shinja byaha buri muntu wese watanze ikirego arega Yongwe mu bugenzacyaha ndetse n'ubushinjacyaha aho byageze mu rukiko ko buri muntu wese ku rukiko rutashingira kuri ibyo birego ahubwo uwo yambuye wese akumva yaragizweho n'ingaruka z'ubwambuzi ko yatanga ikirego cye ku giti cye akarega Harerimana Joseph Yongwe bityo ko urukiko rutashingira ku bwambuzi rushingiye ku masezerano yaba yaragiranye na buri muntu wese kuko uwagiranye amasezerano n'undi bitavuze ko yamurega mu rubanza nshinja byaha wabyumvise aho turi kugendana hanyuma urukiko rusuzumye rumaze kumva ubushinjacyaha icyifuzo cy'ubushinjacyaha ndetse na Harerimana Joseph alias Yongwe aho yavuze ko yicuza ndetse yemera ibyaha ko aramutse agiriwe amahirwe urukiko rukamusubikira ibyaha ibihano yakatirwa ko yakigisha inyigisho zitandukanye nizo yigishije ndetse hari n'abapastoro bamwe yagira inama mu nyigisho ze bakareka gukora ibyaha nk'ibyo yaba yarakoze niko byavuzwe siko byavuzwe ubwo harimo na Niyonzima oya Niyonzima se wowe se ntaturisha kugira babandi bagende bazana imbago babandi bazana imbago baziguze babandi bazana utugari batuguze babandi bazana amazi ngaya amazi arimo gukiza abantu ari technique system zabo bazanye z'ubwe score hanyuma twagiye Apotre Yongwe yagaragaje ko Maître Sadi yagaragaje ingingo ya 49 ndetse n'iya 50 ko yazasubikirwa ko Yongwe yasubikirwa ibihano urukiko rusanga ingingo y'ijana na 74 umuntu wese wihesha ikintu cy'undi ahanishwa igihano guhera kuri 5 million zijya mu isanduku ya leta n'igifungo cy'imyaka 3 urukiko rushingiye kuri izi ngingo zose zavuzwe kuva ku mezi 6 kugeza ku gihano cy'imyaka 3 rurasanga akwiye guhanishwa igifungo cy'umwaka umwe ni hazabu y'ibihumbi 250 sorry harero nanditse nabi kubera ko gahunda urumva ntabwo mashini yagenaga ibyishimo nyine byari byamaze kumanuka hanyuma rero katwinjire mu busese mu bucukumbuzi bwacu reka tubende rero kuri fraterne gatoya jyewe rero reka mbaze mbabwire ubwo haburanishwaga ejo bundi nagerageje kwishakira ubushakashatsi ngerageza kuvugana na fraterne ari uyu nguyu waturutse mu karere ka Ngororero aho yavugaga ko yabanje guha 1500 Harerimana Joseph Yongwe kugira ngo amufashe kubijyanye no kumukorera indirimbo nyuma yaho ngaza kumwongera 200,000 ibyo byose byari biri mu nyandiko z'amasezerano noneho ndetse ngo babashije no kugira muri radio umuco aho Yongwe yari yatanze amafaranga kugira ngo babashe gukora indirimbo za Fraterne Fraterne dore ngo witura siko witwa rata Fraterne icyatumye ngaraga Yongwe uko twavuganye dore nguyu ntabwo ndimo ndavugira udahari arahibereye no kutubwira mukanya aratubwira mukanya aragira ati jewe cyambabaje nka Fraterne nuko nashakaga Potre Yongwe akambwira ngo nzaze ejo naza simubone akanyohereza ahantu ntazi ngo nijyane cyangwa ndebe umuntu runaka ibyo nkasanga byari byabaye ubwe skoro ndamoza none se Fraterne kwa Potre Yongwe aburane mu rukiko rw'ibanze rwa Gasabo bwa mbere ifunga n'ifungurwa yasabye ikigo cya Yongwe TV n'abakozi ba Yongwe TV bari mu rukiko ko bashobora kuba bakwishyura bakagusubiza amafaranga ye warayabonye ntiwayabonye yasubije katayabonye ko nta n'umuntu wese wamuhamagaye ngamuvugisha hanyuma ndamubaza nti icyifuzo cyawe niki ati gihe icyifuzo cyanjye ni ugusubiza utwanjye hanyuma nkerekeza ahandi arambwira ati rero ibize nabi uyimifu sikwambwiye ati uko byagenda kose icyo nshaka ni amafaranga yanjye ntabwo nifuza ko umuvandimwe afungwa saho byarangiriye nakubise n'iburasirazuba mu karere ka Rwamagana mpasanga umudogiteri witwa Safari waregaga Apotre Yongwe kubijyanye n'imodoka y'inganda yamugurishije yatanze 2,000,000 hasigaye 500 ndamubaza nti Apotre Yongwe yagaragaje ko
mwagiranye yagiye guha amafaranga anyuze kuri mobile money ya Harimana Joseph. Ayo mafaranga koko waba warayabonye cyangwa ntiwayabonye? Ati yagiye atuma buke buke atatwaye amahe ntabwo yanyicuye atabwo n'utwamaga kugira ngo imodoka imwigarari ndamugandu vora nkubwire upfa kuba wemeye ko yaguhaye. None uyu munsi urifuza ko Yongwe afungwa cyangwa ataye? Atewe ati Imana imaze kumwumvisha nashaka ataye. Bivuze iki rero? Bivuze ngo Uwiteka nyina Yongwe uyu munsi. Ubu rero ahubwo tubaze Faterine yakiriye ate icyifuzo yaje yambaye n'agakoti Faterine. Uyu munsi wa none duhagaranye kuri izi kamera zitandukanye icyifuzo cy'urukiko umwanzuro w'urukiko urukiko ruvuze yuko icyifuzo cy'ubushinjacyaha gifite ishingiro. Urumva ari mwebwe mwareze mugahagararirwa n'ubushinjacyaha urukiko ruvuze ko ibyifuzo byanyu bifite ishingiro. Ariko noneho impamvu ibyifuzo byanyu bifite ishingiro ni uko Yongwe ahanishijwe igihano cy'umwaka umwe usubitse. Uzi gusubikwa icyo ari cyo? Yemerewe kurenga tekinike, ntiyakambuka i Bugande, ntiyajya i Burundi, ntiyajya Tanzania, nta hantu yemerewe kujya kubera yuko muri gahunda icyo bita ubugenzacyaha hari icyemezo. Uyu munsi wa none mbese hari ibintu bitameze neza, bamurekuye ngo ajye hanze yitware neza ibintu bigende neza. Hanyuma urukiko ruvuze ko utishimiye imikirize y'urukiko yarigera urukiko witeguye kuregera urukiko. Oya, mbere na mbere ntabwo amaze ngo witeguye kuregera, ahubwo umwanzuro wowe wakiriye gute? Yesu ashimwe ahubwo. Amen, amen. Yishimye cyane, biranshimishije kuba rwose afungwa. Haleluya. Ese uba ngo wowe wamuregaga ushaka icyo ugamije iki? Naramureze none nafungurwa n'ubundi azanyishyure sibaduhaye ukwezi se uko kwezi ubwo azaza tuzabyumvikanaho nacyo mu yandi magambo nacyo akimara kugera hanze atakwishyura aya nagera hanze turavugana ntabwo abagabo turananirana ahari abagabo ntibakwamenya bwa mbere se ntimwari abagabo atakwishyurira juri. Oya, icyemezo ndagifata nyuma maze kumva ijambo rye. Ijambo rye negereje we icyo azambwira akimara kugera hanze. Yego, buriya se we ntabwo we azabura ikintu ambwira. Bwana Faterine dufitanye ikibazo, azaza abura ikintu ambwira. Bwana Faterine, mwagiranye ese mwagiranye amasezerano yuko agukorera indirimbo, washingiye kuki ujya kurega Harimana Joseph Yongwe muri ribu kandi mwari mufitanye amasezerano kw'iki cyaha kitari penali? Nashingiye kuki? Nashingiye ko amasezerano atayubahirije. Yari yanditse cyangwa ni mu magambo gusa? Yari yanditse. Yari yanditse. Umuca umwavuka we witwa Albertine, urubanza ruburanishwa ejo bundi ntabwo wari uhari. Ntabwo nari mpari. Yaravuze ngo hari ingingo yadusomeye yo mu itegeko ry'imiburanishirize y'imanza. Yavuze yuko iyo ngingo ivuga yuko umuntu abantu babiri bagiranye amasezerano umuntu akabura ubwishyu bwo kwishyura ko umuntu adashobora gufungirwa kuko yabuze ubwishyu. Kubera iki wowe wagiye kumuregera ribu? Hari habaye iki? Niki cyatumye? Mbese wagira ngo ribu imugushyikirize kuwa mushatsi wari wamubuze, byari byagenze bite? Ubwo nyine nawe uri ubwishyu nanjye nzamwihorera. Ntegereje ko azabubura. Pastor Kro, kankubazeho nawe sasa ni ukuvuga ngo uri mu bantu Yongwe afungwa washyizwe mu majwi cyane ko amufungisha nawe urabyibuka n'abarahano bose barabyibuka. Abantu bose barabyibuka abantu bose barebe ku isikaze TV. Urumva abantu barabyibuka ko washinjwe kuba nawe uri mu bantu bafungisha ngo icyo gihe nubwo mu rukiko bitigeze bivugwaho. Yego, nta bwoba Pastor Claude waba ufite bwo kuba Yongwe agiye kurekurwa agiye kuza hanze kashobora kuza bena yarakurakariye hakaba haza bifu hagati yawe nawe ikomeye nk'ihari ku bandi bagenzi bawe muri iminsi. Ahubwo reka nkubwire, uribuka ijambo nakubwiye ejo bundi? Wambwira ibyo wabwiye simbyo. Oya, turi hano ku rukiko nakubwiye ngo iki? Narakubwiye ngo aba bavuka babiri Yongwe azanye mu mizi iyo abazana mbere hose aribo batangiye urubanza, Yongwe ntaba yarageze imageragere, siko nakubwiye? Hanyuma ikindi, abantu bavuze se Kokorode yareze Yongwe, Kokorode yafungishe Yongwe, yagize gute? Hari izina ryanjye wigeze wumvamo cyangwa zahavuzwemo umugore witwa ngo Niyonzima Deborah wo muri Canada cyangwa bumvise Niyonzima Deborah baribagirwa bihinduka Niyonzima Korode? So rero mu yandi magambo, Korode nkunda Potre Yongwe, n'ejo bundi warabibonye yaravuze atari ko kw'abashumba batansura atusurize madamu, siko yavuze? Ejo bundi rero urabyibuka ko
twagombaga kujya no kumusura ku wa gatandatu hanyuma duhura n'ikibazo cyo kujya gutabara ahantu twarabivuganye nge nawe ndetse na zaburishya twari twabivuganye Brazil kubwiye mpamvu rero icyo twavuga twishimiye kuza kwa Yongwe ahubwo ikindi saba abantu bose bemera ijambo ryitwaga ayidigiri mini digi ibihumbi 750 by'ihazabu mu isanduku ya leta habwa ari amafaranga menshi kuko abakunda Yongwe ni benshi habwa ari bakeya ikindi kinshimishije system yakunze oya tumye yo zirenze se nta wapi nibikora urumva oya ndimba tukamuze gusanga hese birashoboka urumva birakunda rwose icyo twavuga rero muri aka kanya icyo twavuga rero muri aka kanya twishimiye imikirize y'urubanza nishimiye imikirize y'urubanza ubutabera bw'u Rwanda ni nta makemwa buri muntu wese yizere ubutabera bw'u Rwanda urukiko rw'ibanze rwa Gasabo uwiteka aruha umugisha aruhezagire kandi itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda aho riho umunyarwanda wese ubutabera u Rwanda ni rwubahwe murakoze cyane